kuri njyewe uyu muhungu yarafite imiciro yamuzanye ku isi imiciro arangiye agiye mu buzima bwe bundi n'izibyo magambo yaba bari kutureba online yaba bari hano reka mbashimire mwese by'umwihariko ku mana yandikishije muri bibiliya ziratoza amarira igihe cyose duhuye n'akaga nk'ako ngako kudoge aze muri ijambo rigufi rwose w'umuntu wabanye na Jayipoly agire icyo avuga muri uyu mwanya wo kumwerekeza ni umuvandimwe we barabanye igihe kinini Gasaro TV Mwami wacu n'umukiza aho twari turi mu rugo kwa Jayipoly twakubwiye ngo tugeze hano amahoro none turagushimiye yuko utugejeje hano amahoro uyu muhango ugiye kubera hano wo guherekeza umuvandimwe wacu turasenze kugira ngo ubwiza bwawe Yesu Kristo bube hano amahoro yawe ituze ryawe ibyishimo byawe bigaragara aha ngaha kandi umutuzo wawe n'umutekano wawe kuri buri muntu wese uri hano umuhe gutekereza neza no kwibuka uyu mwanya turimo kugira ngo umuntu wese aheshwe no gutekereza iherezo ry'ubuzima bwe ndetse n'aho umuntu azaba nyuma y'ubuzima turimo bana natwe kuri gahunda zose mu izina rya Yesu amen kuko atangira avuga ngo amarira yose mwarize muyihanagure kandi yaririmbye muri 2016 kubera icyo ari kubwira abantu ngo bihanagure amarira ngo nawe ubuzima burakomeje icyo bivuze kuri njyewe uyu muhungu yarafite imiciro yamuzanye ku isi imiciro arangiye agiye mu buzima bwe bundi n'izibyo magambo yaba bari kutureba online yaba bari hano reka mbashimire mwese by'umwihariko nkomeje kubona ubutumwa butandukanye bwo gusapotinga umuryango ndabashimira kuko biranyere ku buryo Jayipoly akunzwe umuntu wohereje igiceri cy'ijana na 50 kuri mobile money yanjye uwo muntu afite agaciro gakomeye kuruta umuntu wohereje amadolari 1,000,000 kuri Western Union impamvu mbarutanisha twanazisanga no mu ijambo ry'Imana but the thing is mobile money z'ijana na 50 z'igiceri cy'ijana z'ibihumbi 200 z'ibihumbi 100 akundwa n'abantu mu bipimo bitandukanye yaba ari abifite n'abo bagabana 500 akavuga ngo reka muhe 100 n'inyamweri icyayi ariko mbe nzi ngo ndamushyigikiye reka rero mbashimire iminota sinyirye tuyishime Josue yambere murumuna wanjye mwiza w'umugabo kuko rige namubwiraga ngo nyura aha akambwira ngo ndanyura aha kandi ahandi yanyuze nkasanga niho ngahita mvugana ariko kuki ubundi ntege ku muntu kunyura ahantu nyura kandi ahinduka ubuzima buraryoha twabonyemo mu bihe byiza yego kandi reka nizere ko imana yamwakiriye murakoze mbese ko yambwira ati jyewe sinakirira nanjye mu kanya namubonaga ari gukurikira indirimbo za Jayipoly zishobora no kuba arizo zakunze kumara umubabaro cyane hano hari abaraperi benshi cyane babanye usibye na Bulldog hari n'abandi nigeze kubona wenda ari ukubera ko bagize akanya bakaza bakinjira ahangaha ubwo baraza no gushaka akanya badushyireho imirongo bavugane wabo hari igihe cyo kwishima n'igihe cyo kubabara ariko hari n'igihe urupfu ushobora kurubyazamo ibyishimo cyane cyane iyo ubonye imbaga nk'iyo iherekeje umuvandimwe wawe wavuga uti biramaze arapfuye aragiye ariko nibura asize abakunzi abari mu nzira mwabibonye
twabonye ko ibyo ari byose atabanye n'abantu nabi. Pasteur Kare yabivuze, yahaye igihugu ibyishimo, yahaye urubyiruko ibyishimo. Ni nayo mpamvu twifuza ko nta muntu uri butere amahane kuri uyu munsi wo kumuherekeza. Ufite umunota umwe, hari abantu benshi bagukurikiye, turimo gushyingura kuri umwanya ni uwawe. Hello. We ndabona mukuru akivuga, we ndabashimiye cyane ko we ndakumva we boswa. Murakoze cyane ndabashimiye. Ndatangira mvuga ngo ijambo ry'Imana. Yes, ndakumva. Aya ni amajwi ari kukugarukira wowe, vuga ntugire ikibazo. Muri Yohani ibice bitanu umurongo wa 28 kugeza kuri 29 hatubwira yuko hazabaho umuzuko w'abapfuye bose. Natwishime Joshua, nari narahimbye akazina ka Poli kubera ko nifuza ko umwana wanjye azakura yerekana ko yahawe uburere azazuka. Ni ibyiringiro biva ku Mana yandikishije muri Bibiliya. Biraduhoza amarira igihe cyose duhuye n'akaga nk'ako ngako. Ndabashimiye, ndabakunda cyane mwese, kuko twese turi Abanyarwanda. Mwakoze gutabara umuvandimwe wanyu, kandi nshimiye Gurudogi uvuze ko aza ajya ashobora kuba yafasha Kristal na Kurowe. Mwese Imana Yehova ibahe umugisha. Murakoze. Arakoze. Ubutumwa twatangaga rero twagira ngo n'umuntu uzaho biri hose ibyo bihangano ari twegereze hafi. Mufite gahunda yo kubicuruza mu buryo butemewe, aba biretse tutazabona urubyiruko asize rushonje tukabyibagirwa, kuko twebwe turaza tugashyingura, twamara gushyingura tukagenda tukabyibagirwa. Nayo marira twarize, twaririye mu nzira, twaririye mu muhanda, kandi ni byiza tugaragaze emoshoni zacu, ariko tubyibagiwe, twaba twibagiwe aba bana. Murakoze. Ntacyo narenzaho cyane ku byo murumuna wanjye avuze n'abandi bavandimwe. Gusa ndabashimira ukuntu mwatubaye hafi, ukuntu mwadutabaye ingeri zose. Kandi Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza, Imana ikomeze kubarinda. Kandi aho muri nk'uko babibabwiye, tujye dukomeza kuzirikana abana Josue asize. Kandi nanjye bayinijeje abakazana bacu ko nzababa hafi, ngafatanya nabo kurera bariya bana, tugakomeza kubana, ndetse no ku mashuri tugakomeza gufashanya. Murakoze. Imana ibahe umugisha aba bastari nabo bamaze kwizeza abana ko bazakomeza kubaba hafi. Imana izakomeze ibabashishe, Imana izabahe umugisha, ikomeze kubagirira neza. Nta bindi narenzaho, turacyari kumwe. Imana ibahe umugisha. Gasaro TV.